isi yose tuyituye turi miliyaridi 7 zirenga hama miliyoni makeya. Miliyaridi 2 na miliyoni 18 muri twe ni abakristo. Ni ukuvuga ko 1/3 cy'abatuye isi bose ari abakristo. Muri aba miliyaridi zirenga 2 z'abakristo, abagera kuri miliyoni 331 ni abaprotestani b'umwimerere, bamwe bitwa abaporoso. Abagera kuri miliyoni 675 bari mu madini ashamikiye ku baprotestani, ariko akaba amadini yiyogeza butumwa, mouvement évangélique. Aya ni amadini yose ya gikristo atari abagatulika, ntibabe n'abapresbyterienne. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Abasengera muri aya madini bose ko ari abakristo, imyizerere itandukanye bayikomora he? Bose niba bizera Yesu Kristo kandi ukwemera kwabo kukaba kuva kuri uwo Kristo umwe, kuki basengera ahantu hatandukanye kandi bakemera ibintu bitandukanye? Kuba abakristo bamwe ari abagatulika, abandi bakaba abaprotestani, abandi bakaba amadini yiyogeza butumwa yavuye ku baprotestani kugeza ubwo uyu munsi hakivuka ndi. Ibi byavuye he? Ryari? Mu kiganiro kigizwe n'ibice bibiri, icya mbere uyu munsi, ikindi mu cyumweru gitaha, reka tuganire ku ivuka ry'amadini ya gikristo atari gatulika ariko yavuye kuri gatulika. Mu mwaka w'1483 igihugu cy'Ubudage kimwe n'ibindi bitandukanye by'Uburayi byasaga n'ibiri mu mwijima. Bari mu bihe bibi by'amarira, agahinda n'ubwoba ku kigero batari barigeze babona kuva baza ku isi. Uburayi bwari bwarashegeshwe n'indwara z'ibyorezo. Iki gihe indwara y'ubushita yari yarahinduye imijyi myinshi, imva n'amatongo mu gihe cy'iminsi itari myinshi. 1/4 cy'abana bo mu Burayi bari barapfuye batagejeje ku myaka 5 y'amavuko. Muri ibi bihe by'umwijima n'amarira, imitima y'abantu yashoboraga gukomezwa n'ikintu kimwe cyonyine, kimwe rukumbi: Kiliziya n'icyizere cyo kuzajya muri paradizo. Nta yindi nkuru irema agatima yari ihari kuri buri muntu. Kuba isoko y'inkuru imwe rukumbi irema agatima, iki gihe byagize Kiliziya Gatolika urwego rw'igihangange kurusha izindi zose mu muryango w'abantu bariho icyo gihe. Kiliziya yari ifite ubutunzi ntagereranywa, ikomeye kurusha za leta z'ibihugu n'abami babyo, ariko ikaba n'urwego rwavugwagamo ruswa no gutegekesha igitugu abayoboke bayo n'abandi baturage. Gusa iki gihe Kiliziya bwari ubwami bwari bugiye kunyura mu bibazo bikomeye no gushegeshwa n'umuntu umwe rukumbi utari unafite imyaka myinshi y'ubukure: Martin Luther. Uyu ugushaka ubutabera n'uburinganire hagati y'abayoboke ba Kiliziya byatumye ashinga imitwe y'abigaragambya n'abagizi ba nabi atabigambiriye. Yakije umuriro washegesha Uburayi bwose. Yatangije impinduramatwara ku mugabane wose. Yashyizeho amahame n'uyu munsi akigenderwaho n'amamiliyoni y'abantu. Yanzwe urwango rukomeye n'abantu bari bakomeye mu isi y'icyo gihe. Ndatekereza ko kuva mu myaka 1000 ishize nta muntu n'umwe wigeze yangwa kundusha. Ndifuza ko Mucunguzi yambera umujyanama kandi akankura muri iyi si mu buryo bwihuse. Mu byishimo byinshi nzategaga kano kugira ngo mu byishimo byabo bankureho umutwe ku muvuduko nk'umurabyo. Amen. Ni rimwe mu masengesho agaragara mu nyandiko za Martin Luther. Umugabo wahangaye ubudahangarwa bwa Kiliziya akaburwanya. Yakuriye mu muryango wifashije ahitwa Mansfeld. Ni umujyi wo mu majyaruguru y'Ubudage. Muri uyu mujyi Kiliziya Gatolika yari byose kuba utuye. Kiliziya niyo yari izingiro ry'umuryango Luther yakuriyemo. Za Kiliziya, chapelle n'amazu y'abihaye Imana byari nk'ikimenyetso cy'ubwami bwaturukaga mu burengerazuba bwa Irlande bukagera mu majyepfo y'Ubutaliyani. Ububasha bwinshi bwa Kiliziya bwari buherereye mu munezero n'ubuzima bw'iteka Kiliziya yasezeranyaga bemera. Uwubahirizaga amategeko ya Kiliziya kandi akubaha imigenzo yayo yabaga afite icyizere cyose cyo kutazakorwaho n'imibabaro y'isi kandi akazagera ku bugingo bw'iteka muri paradizo. Amateka ya Kiliziya iki gihe yakoraga ku buzima bwose bwa buri munsi bw'abaturage. Bwana Ewan Cameron akora mu ihuriro ry'ibigo byigisha iyobokamana muri New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kiliziya niyo yemezaga ko umwana wavutse yemewe n'amategeko cyangwa se atemewe. Niyo yemezaga ko gushyingira nk'uko ariko kose kwemewe. Niyo yemezaga agaciro k'amasezerano menshi yakorwaga. Kiliziya n'amategeko yayo byari byarinjiye ahantu hose mu buzima bw'abantu, atari abemera gusa ahubwo umuryango mugari wose. Nk'abandi bana benshi bo muri icyo gihe, Martin Luther yabonaga Kiliziya nk'ubuhungiro. Akiri umwana yagiye muri korali ya paroisse. Kuri we Kiliziya yari isoko y'amahoro y'iteka.
ubuzima bwanjye bwo mu rugo bwari isoko y'ububabare n'agahinda. Ibi nibyo yanditse. Hans Luther wari umubyeyi wa Martin, yari afite uruganda rushongesha cuivre. Yifuzaga ko umuhungu we yiga akazaba umunyamategeko. Gusa Martin we ntabwo yari yishimiye kuba mu rugo rwa se na nyina. Hari inyandiko ze zigaragaza ko se umubyara Hans Luther yari umubyeyi utagira korohera umwana we na gato. Umunsi umwe papa yarankubise cyane, ngeze ubwo mva mu rugo ndagenda. Nahise ntangira kumwanga cyane kugeza ubwo yaje kunshaka twongera kwiyunga. Kubera gutinya kutagera ku byo yari yarateganirijwe n'ababyeyi, yize amashuri meza yose yari muri ako gace. Ku myaka 18 y'amavuko yiyandikishije muri kaminuza ya Erfurt. Ugereranije na La Bourgade aho Luther yakuriye, Erfurt wari umujyi munini kandi ufite ibintu byinshi. Wari umujyi utanga ibyo umunyeshuri wa kaminuza ashobora kwifuza byose. Kuko muri icyo gihe amazi meza atabagaho muri uyu mujyi, inzoga na vino byarayasimbuye. Erfurt yari inafite inzu yayo y'abakobwa bigurisha yategekwaga n'abategetsi b'inzego z'ibanze zaho. Gusa uyu mujyi wari n'izingiro ry'ibikorwa by'ingenzi by'iyobokamana. Ni umujyi wari ucumbikiye kiliziya 25 z'amaparuwase. Uyu mujyi bari barawuhimbye Roma ya Thuringe. Thuringe kari kamwe mu duce tugize Saxe. Bahitaga Roma kubera ibikorwa bya kiliziya byari bihari ku bwinshi. Aha niho Luther yageze akumva asa n'uriwe noneho. Yakuye icyiciro cya kabiri cya kaminuza ndetse n'impamyabumenyi y'icyiciro cya gatatu muri filozofiya. Yari asigaje gutangira amasomo y'amategeko kugira ngo inzozi za se zihinduke impamo. Gusa hani icyifuzo cya se mzee Hans Luther cyo kurera umuhanga mu by'amategeko cyari kigiye kuyoyoka. Mu mwaka w'1505 icyorezo cy'ubushita cyakubise hasi umujyi wa Erfurt. Icyorezo cyakwiriye ahantu hose hari abantu muri uyu mujyi, gisiga urupfu n'ubwoba aho kinyuze hose. Ubushita mu myaka 100 bwishe hafi 1/2 cy'abaturage b'u Burayi. Nubwo Martin Luther yarokotse iyi ndwara, yishe 3 mu nshuti ze. Urupfu rw'abantu bangana uko ku mugabane umwe rwatumye batekereza ko iki cyari igihano Imana yari yohereje ku isi nk'isomo ryo guha abayigomeye. Mu guhangana n'urupfu, gutinyishwa n'umujinya w'Imana, umusore muto Martin Luther yari arimo kunyura mu bihe bikomeye bya mbere mu buzima bwe. Yari afite imyaka 23 y'amavuko. Ijoro rimwe ari mu nzira atashye mu mujyi wa Erfurt nyuma y'iminsi mike yari amaze mu muryango we, mu mvura nyinshi y'umuzajoro, yatunguwe n'imirabyo n'inkuba zari ku rwego rukomeye cyane. Nta muntu n'umwe uzi mu by'ukuri ikintu cyamubayeho muri iryo joro. Iri joro ry'imirabyo, inkuba, imvura n'umwijima ukabije, ibyamubayeho bitazwi n'umuntu uwo ari we wese, nibyo byamuhinduye Martin Luther twumvise. Nari ngoswe n'ubwoba butagira ingano. Ntewe ikiniga n'urupfu rwangeraga amajanja. Muri njye nahise numva ko ubuzima bwanjye bwose ngomba kubuharira Imana. Inshuti ze zari zarakuwe ku isi n'indwara y'ubushita, nawe ubwe urupfu rudasobanutse rwasaga n'urumwegereye. Luther yahise akorana igihango n'Imana, arahira ko agiye kwiha Imana. Iki nicyo gihe yafatiye ubuzima bwe mu biganza. Nibwo yafashe icyemezo cyo kudakora ibyo se yashakaga ko akora. Ise umubyara akimara kumenya ko umuhungu we atazaba umunyamategeko, yabaye nk'umusazi. Yakoze ibyo nta muntu n'umwe watekerezaga ko yakora. Ntabwo yumvaga uburyo umwana wahawe ibyo yari akeneye byose mu buzima yatinyuka guca ukubiri n'icyifuzo cy'umubyeyi we. Iki gihe abihaye Imana mu Burayi babagaho mu buzima butandukanye n'ubw'abandi bose. Nkuko nawe ubyuka ujya mu kazi, akazi k'abihaye Imana icyo gihe kari ugusenga, umutuzo no kwitekerezaho ndetse no gushaka agakiza. Ku munsi umwe abihaye Imana nk'abapadiri ndetse n'abandi bagombaga kujya muri chapelle inshuro 7 bagasenga, bakaririmba, bagasoma misa. Bari bategetswe kubyuka mu gicuku. Hanze y'ibikorwa bya kiliziya, ubuzima bwabo bwari bufite amategeko akomeye. Muri imwe mu miryango yabo, abapadiri n'abandi bihaye Imana babaga bemerewe kuvuga ahantu hamwe kandi mu gihe cya nyacyo. Bakoraga byose ngo babeho ubuzima butaryoshye kandi butoroshye na gato, ubuzima buri wese atakwifuza kubamo.
kubera iki bambaraga imyambaro idashimishije kandi itabaho umutuzo? Kubera iki basengaga kandi bagasoma misa inshuro zingana uko kose? Kubera iki baryaga ibyo kurya bibishye? Kubera ko kuri abo bapadiri agakiza kagera ku muntu binyuze mu kwitandukanya n'iby'isi yita ko ari byiza kandi byoroshye ubuzima. Luteri yari amaze kubona ko kugira ngo abone agakiza agomba kwitandukanya n'isi, kandi ibyo akabigeraho ari uko yinjiye mu muryango umutandukanya n'isi. Nyuma y'iminsi 15 Luther ahuye n'ibyago mu ishyamba, agahura n'imirabyo n'imvura nyinshi n'umwijima. Luther yinjiye mu muryango w'abihaye Imana baba Augustin, wari umwe mu muryango y'abihaye Imana ikomeye kandi ifite amategeko akomeye cyane. Bamwogosha imisatsi, bamwambika ikanzu y'umweru y'abihaye Imana, aca bugufi, ashyira amavi hasi imbere y'umusaserodoti, arahira kuzagandukira Imana n'amategeko yose ya Kiliziya aturutse ibukuru muri Kiliziya, kandi akaba indahemuka ku Mana umuremyi wa byose. Umuryango Luther yarahisemo kuba mu buzima bwose ntabwo bwari ubuturo bwa Roho Mutagatifu gusa, ahubwo rwari n'urwego rukomeye cyane mu birebana n'ubutunzi n'ubutegetsi. Abapadiri babaga ari n'abacungamari b'ibigo bikora amarangi byinjiza amafaranga menshi. Abihaye Imana banakoraga inzoga zari zikunzwe cyane. Za paroisse kandi zabaga zifite ubutaka mu turere twose, ubukode bwabwo bukinjiza amafaranga atari make. Iyi mitungo yose yabaga yanditse mu bucungamari bwa Kiliziya. Kiliziya ntabwo yasabaga abayoboke bayo kuyitera inkunga, yarabibategekaga. Ryari itegeko, yakuraga 10% ku mitungo y'abaturage. Uyu ntabwo wari umusanzu w'ubushake, ahubwo wari umusoro w'itegeko. Iyo wangaga kwishyura, bakujyanaga mu nkiko ukishyura ku nabi. Gusa muri rusange abantu baribwirizaga bakishyura, kuko bari barasubiremo kenshi kuva bakiri abana ko Kiliziya yari ibereyeho gucunga umutekano wabo, kandi ko Kiliziya idahari nabo kubaho kwabo kwaba kutakiriho. Mu buryo atarazi, Luther yaraje muri uyu muryango gukuraho iyi migirire. Gusa iki gihe agakiza ka roho ye niko kari kamushishikaje. Nta wundi mwambaro yagiraga usibye ikanzu imwe y'abihaye Imana. Mu masengesho yisubiramo, ubuzima bwe na bagenzi be babanaga mu nzu y'abihaye Imana bwari bugizwe n'ibigeragezo byo kwibabaza bo ubwabo bikoreraga. Ababakuriye babagiraga inama yo kujya barara mu mbeho batiyoroshe. Bagirwaga inama kandi yo kwikomeretsa no kwivusha amaraso. Igitekerezo cy'ibi byose kwari ukwigana ububabare bwa Kristo. Mu kwiyambura ibyiza byose iyi si itanga nk'ibitotsi, ibyo kurya, guhuza ibitsina, batekerezaga ko bameze nka Yezu mu butayu. Kuri bo iyi niyo yari inzira rukumbi yo kurwanya imbaraga z'ikibi zitubamo twese. Martin Luther iyi nzira yayinyuranyemo ibyishimo byinshi, kenshi akajya kurara mu rubura buri joro. Mu gitondo bagenzi be bakajya kuhamukura ari hafi nk'uwapfuye. Niba hari uwihaye Imana washoboraga kujya mu ijuru kwera ibikorwa byo kwibabaza, yari njye. Iyo nza gukomeza muri iyo nzira, nta kabuza nari kuziyica kubera amajoro, amasengesho, gusoma n'ibindi bigeragezo bitandukanye. Buri gihe iyo Luther yakoraga ikintu kwabaga ari ukugikora mu buryo bwuzuye. Yakoze ibikorwa by'abihaye Imana ku rwego rurenze urwo Kiliziya yari imutegerejeho. Yahoraga atinya ko atazashobora na rimwe gushimisha Imana yakundaga. Yahoranaga ubwoba bwo kutazashobora kubona umwanya muri paradizo. Yari yarafashe umubyeyi w'umubiri wamubyaye utaramworoheraga na gato, wamukubitaga buri munsi, amusimbuza undi mubyeyi we wari ugoye kurusha kumushimisha. Yavugaga ko ahora no kwiyumva ko kudashobora gushimisha Imana na gato. Yiyumvaga nk'umunyabyaha buri gihe. Inzira y'Imana ni ndende cyane, biragoye kuyigeraho. Ibi nibyo tubwirwa bidaturutse gusa mu ijambo ry'umucunguzi wacu, ahubwo binaturutse mu nararibonye bwanjye n'amarangamutima yanjye. Mu mwaka w'1510 umuryango w'abihaye Imana w'aba Augustin Martin Luther yabagamo wamwohereje mu butumwa i Roma, ku murwa mukuru wa Kiliziya Gatolika, umurwa mukuru w'ubukristo mw'isi. Roma wari umujyi mutagatifu, umujyi wa Mutagatifu Petero, ingoro ya Papa, bwari uburuhukiro bw'abahowe Imana batabarika. Ibinyacumi by'ibihumbi by'abakristo bajyagayo buri mwaka gusura ubutaka butagatifu. Buri wese yabaga agiye gusengera ku mva y'umutagatifu yumva yamera nka Luther n'uwihaye Imana wari umuherekeje. Bakoresheje amezi 2 bajya i Roma. Kwezi kwa 10 mu 1510 bari bageze ku marembo y'umurwa w'iteka ryose ku bakristo. Barapfukama, bakora ikimenyetso cy'umusaraba, binjira mu mujyi. Luther yageze i Roma mu gihe cy'impinduka zikomeye mu ngeri nyinshi z'ubuzima. Umunyabugeni w'umushushanyi Michel-Ange nibwo yarimo gushushanya ibishushanyo by'amarangi mu yitwa Chapelle Sixtine. Raphael nibwo yarimo gushushanya imitako yose iri mu ngoro ya Papa. Ku musaserodoti muto uko kwari ukubonekerwa.
yari avuye mu majyaruguru y'Uburayi. Mu buzima bwe bwose yari yarakandagiye mu mijyi 3 yonyine. Noneho kugera mu mujyi w'umushumba wa kiliziya, mu mutima wa kiliziya abona ibishushanyo by'intumwa, Bikira Mariya na Yezu, abona abakardinale banyuranyuranamo, cyari igitangaza. Inyuma y'amashapeli na za kiliziya agaragaza ubutagatifu, Luther ntabwo yatinze kuvumbura ko kiliziya y'icyo gihe cyari ikigo mpuzamahanga cyo kwishimisha no gukorera amafaranga mu bucuruzi. Ntabwo yatinze kubona ko Roma wari umujyi w'amafaranga kurusha uko ari umujyi w'iyobokamana. Ubuyobozi bwa kiliziya icyo gihe bwari urwego rusa n'ururajwe ishinga no kwegeranya ubutunzi. Ku ruhande rumwe kiliziya yigisha abakristo ko amafaranga ari isoko y'ibibi byose biba kuri iyi si. Ku rundi ruhande kiliziya n'urwego rupima amamiliyoni y'amafaranga yavaga mu bayoboke. Amafaranga yavaga mu mpano z'abakristo kugeza ku kiguzi cy'ibyangombwa byo gushyingiranwa. Papa yari afite byose abami n'ibikomangoma b'icyo gihe bashoboraga kwifuza. Iki gihe umuyobozi wa kiliziya gatolika yari Jules wa kabiri. Inshuro nyinshi ntabwo yabaga hari. Yari yarahisemo gukora ingendo mu Burayi bwose ayoboye ingabo ze. Urukundo rw'ibintu kurusha Imana rwasaga n'uruganje Roma rwababaje cyane Martin Luther. Yavuze ko umunsi umwe ubwo bari mu misa muri imwe muri chapelle zo mu murwa mukuru w'ubutagatifu Roma, yumvise umwe mu bapadiri bari begeranye avuga ati nibagire vuba basoza iyi misa. Yavuze kandi ko yigeze kumva undi mupadiri ubwo bari bamanitse Eucharistia barimo guhazwa, yumva umupadiri avuze yiyongorera ati uyu ni umugati kandi uzahora ari umugati, pain tu es et pain tu resteras. Yavuze ko yatengushywe cyane na Roma. Roma yamwigishije ibyo yarazi byose ku kwemera na kiliziya, akajya yazi ko agiye ku isoko y'ubwo bumenyi, ariko yagerayo agasanga nta muntu n'umwe mu bari Roma mu bamwigishije ibyo byose uvuga urwo rurimi. Luther yanavumbuye ko kiliziya itazuyazaga gukura amafaranga mu bikorwa by'abakristo byo gusura imva z'abatagatifu. Iki gihe umuntu wabaga afite amafaranga runaka yarishyuraga maze akinjira mu mva zabaga zubatse mu buvumo bwiswe ubwa San Calisto. Aha niho hari ibisigazwa by'imibiri y'abahowe Imana barenga 46,000. Uwishyuraga aya mafaranga yabaga atanze ibyitwa indulgence, kandi gusura iyi mibiri ngo byagabanyirizaga umukristo igihe azamara muri purgatoire. Ku bakristo ba kera, purgatoire ni ahantu roho z'abakoze neza bakiri muri iyi si zogerezwaga zigakurwaho ibyaha bike bakoze mbere yo kujya mu buzima bwiza bw'iteka ryose. Abakristo rero bishimiraga cyane kumva ko bashobora kuzagabanyirizwa igihe cyo kumara muri purgatoire kuko cyashoboraga kumara ibihumbi by'imyaka. Uko bishimiraga kubona aya mahirwe, kiliziya yo yabaga irimo kwishyushya ibiganza yakira amafaranga. Ku nshuro ya mbere ubu nibwo Luther yatangiye gushidikanya ku nyigisho zitangwa na kiliziya yamaze guha ubuzima bwe bwose. Yahise atangira gutekereza ko Roma itagihagarariye ubukristo mw'isi nk'uko yari asanzwe abizi. Luther yahise ava i Roma atengushywe cyane kandi umutima we wuzuye gushidikanya. Abamwigishije bakamuhindura uwo yari we, yari amaze kubona ko ibyo bamwigishije nabo ubwabo batabyizera. Uyu musore muto yahise ahungira mu kwicuza. Roho ye ayambika ubusa kugeza ku nshuro enye buri munsi, rimwe na rimwe mu masaha 6 akurikiranye. Igihe cye cyose yakimaraga muri penitensiya. Ni ibisanzwe kubihaye Imana guhora bicuza kuko bigishwa ko ikosa umuntu yemeye aribabarirwa. Faute avouée, faute pardonnée. Gusa we buri gihe iyo yavaga kwicuza hari ikintu cyamubwiraga ko kwicuza kwe kutemewe, kudahagije, agasubirayo. Nubwo nabagaho ubuzima bw'uwihaye Imana w'indakemwa, ariko buri gihe numvaga ko ndi umunyabyaha. Nahoranaga umutima w'icyaha. Ntabwo nashoboraga kwizera ko ingufu nakoreshaga zanyuraga Imana. Mu by'ukuri iyo Mana narayangaga. Nahoraga nifitiye umujinya n'umutima namuhagaze. Mu 1511 yoherejwe kuba mu nzu y'abihaye Imana ahitwa Wittenberg. Aha Martin Luther yahamenyaniye na Johann von Staupitz. Von Staupitz yari umunyamuryango w'abihaye Imana b'aba Augustin. Ahita Luther akazi ko kwigisha Bibiliya muri kaminuza ya Wittenberg. Kubera gusoma ibindi bitabo bitari inyandiko za kiliziya zanditse mu kilatini gusa, Luther yatangiye gushidikanya ku masomo yose yahawe na kiliziya. Yatangiye kumva ko umuntu adakeneye idini rigendera ku mategeko ryashyiriweho n'abantu, ko umuntu adakeneye umusaserodoti nk'umuhuza we n'Imana. Icyangombwa si isano iba hagati y'umuntu n'idini rye, ahubwo ni isano iba hagati y'umuntu n'Imana. Iki nicyo gifite agaciro, nibyo yavumbuye.
impinduka zikomeye zari zimaze kuba mu buzima bwa Luther. Yari amaze kubona ko agakiza katabonekera mu gukurikiza amategeko y'idini inyuguti ku nyuguti. Yari amaze kubona ko ikibazo cy'agakiza kireba umuntu n'Imana bonyine. Numvaga ameze nk'umuntu uvutse bundi bushya. Niyumvaga nk'umuntu umaze kwinjira muri paradizo anyuze mu muryango mugari. Icyo atarazi nuko yari agiye gutangiza impinduramatwara izateza umwiryane n'urugomo mu Burayi bwose. Imyaka 7 yari ishize avuye i Roma. Papa Jules wa kabiri yari yarapfuye, yarasimbuwe na Leon wa 10. Yanditse ko Leon 10 yari papa utaragira kwifata mu birebana no kwishimisha. Yahoraga ategura ibirori. Imyaka 2 ya mbere ayobora kiliziya, Papa Leon 10 yayimaze mu munezero w'iminsi mikuru. Isanduku y'amafaranga i Roma yatangiye gukama. Leon 10 yisanze nta yandi mahitamo asigaranye usibye guhagarika imirimo yari yaratangije yo kwagura bazilika yitiriwe Mutagatifu Petero. Iyi bazilika yubakwa yari yo chantier nini yari ibayeho mu Burayi bwose. Abubatsi n'abakora imbata z'amazu ndetse n'abanyabugeni bose bo mu Butaliyani bayikozeho nta numwe uvuyemo. Kubura amafaranga ntabwo byari ikibazo gikomeye kuri Papa Leon 10. Mu kongera kuzuza isanduku z'i Roma yari afite umugambi ufatika uzabyara amafaranga utanyeganyezwa na gato. Kugurisha ibyitwa indulgence. Bwari uburyo bwo kugurisha mu bakristo amatike yo kwinjira mu ijuru. Indulgence kari agapapuro waguraga amafaranga runaka bitewe n'amikoro ufite. Aka gapapuro kabaga gafite agaciro k'imbabazi z'ibyaha kuwabaga gafite. Izi indulgence zazanywe na Leon 10 zari zishishikaje cyane kuko umuntu yashoboraga kuyigura ariko akaba yanayigurira abantu be bapfuye. Sogokuru wawe wapfanye ibyaha ukaba wamugurira imbabazi ako kanya ukabumwinjije mu ijuru. Agakiza ku giciro gito. Abaturage baguze izi mpapuro nk'abagura amasuka. Leon 10 yarakomeje cyane kuko iki gihe yahise hakazi umudage witwaga Johann Stenzel. Uyu yarashinzwe kugurisha izi indulgence. Stenzel yari umuhanga mu kwamamaza. Bavuga ko ari we wavumbuye ibyo kwamamaza. Niwe wazanye imvugo ngo ijwi ry'igiceri rivugiye mu isanduku ya kiliziya, roho ihita izamuka mu ijuru. Kuri Luther yari inkuru mbi cyane kuko hari abakristo bari basigaye baza kumureba bakamubwira ko badakeneye kwicuza ibyaha kuko bafite impapuro bishyuye amafaranga zibavaniraho ibyaha. Ibi byamuteraga uburakari bukomeye. Uburakari yari afitiye kiliziya n'abayiyoboraga. Aha niho yafatiye icyemezo cyo guhaguruka akarwanya ku mugaragaro kiliziya yari yararahiye kuzakorera ubuzima bwe bwose. Mu ijoro ryo ku itariki 31 z'ukwa 10 mu 1517 Martin Luther yanditse urutonde runini rw'ibyo yanengaga kiliziya. Ingingo 95 zamaganaga imyitwarire y'umushumba wa kiliziya no kugurisha indulgence. Uru rutonde rurerure yarumanitse ku muryango wa kiliziya ya Wittenberg. Rwari urutonde rukubita hasi menshi mu mahame n'imigenzo ya kiliziya, imigenzo kiliziya yubatse mu binyejana by'imyaka. Umugisha w'Imana ugenewe bose hadakeneye imfunguzo za papa. Kugurisha indulgence ni ukuriganya abaturage. Papa kize kurusha Cresus. Nagurishe bazilika yitiriwe Mutagatifu Petero, maze amafaranga avuyemo ayasaranganya abakene. Yaratangije ku mugaragaro intambara n'urwego rw'igihangange mu isi y'icyo gihe. Izi ngingo 95 zarwanyaga mu buryo butaziguye ububasha bwa papa. Yaratangije ku mugaragaro movement cyangwa se umuryango wo kwamagana kiliziya gatolika icyo gihe. Luther yandika urutonde rw'izi ngingo ntabwo yari abizi ariko yari agiye kuba umwanditsi wa mbere ugurishije ibitabo byinshi cyangwa se inyandiko nyinshi mu mateka. Niwe mwanditsi wabimburiye abandi mu kugira abantu benshi basoma inyandiko ze kandi bagura ibitabo bye, bestseller. Ibi niko byagenze kuko mu myaka 70 yari ishize undi mudage witwaga Gutenberg yari yarakoze imprimante cyangwa se bya byuma bifotora inyandiko bwa mbere mu mateka. Kubera ubuvumbuzi inyandiko za Luther zahise zikwira hose mu Budage. Kubona umuntu utinyuka guhangara kurwanya ububasha bwa papa byonyine byahamagariye abantu benshi gusoma izi ngingo. Kuba kiliziya yaragenzuraga ibintu byose ntawe isangiye nawe mu isi yose ubwo bubasha ntabwo ari ibintu byapfuye kwizana gusa. Mu mvugo ya kiliziya abantu nka Luther bari bafite amazina: les hérétiques. Herezi cyangwa se icyaha cyo kwigumura kuri kiliziya cyahanishwaga igihano cy'urupfu. Aha nibwo hari hatangiye icyari kigiye kuba amakimbirane y'ibihe byose muri kiliziya.
amakimbirane yashyamiranyije urwego rukomeye mu myemerere ku isi n'umusore muto wihaye Imana. Yari intambwe ya mbere yo gutangiza indi myemerere ya gikristo ariko itari gatolika. Mu mwaka w'1517 ku munsi wabanjirije w'abatagatifu bose, umusore wihaye Imana witwa Martin Luther yamanitse ku muryango wa kiliziya ya Wittenberg mu majyaruguru y'Ubudage inyandiko zamagana ububasha bw'umushumba wa kiliziya. Ni ingingo 95. Ingingo 95 zinenga imigirire n'ububasha bwose bwa kiliziya y'igihangange mw'isi, by'umwihariko zinenga ubuyobozi bwayo. Ibi nibyo Luther yari atumye tuzajya dusoma mu nyandiko zivuga ku baprotestani mu mateka y'ubuzima bwose tuzamara kuri iyi si. Luther ntabwo yari azi ko iki kimenyetso yari akoze cyari kigiye gutangiza umuhengeri mu Burayi. Umujinya n'ibisa n'intambara byari bigiye kwitura ku Burayi bwose. Imyivumbagatanyo yari igiye guhindura burundu isura y'isi y'uburengerazuba. Luther ntabwo yari abizi, ariko yari akoze igikorwa kizagira abakristo bamwe abaprotestani, abandi bakaba abagatolika. Ntabwo yari azi ko ahaye uruhande rumwe uburenganzira bwo gushaka no kubyara kubihaye Imana, abandi bakabaho ubuzima bwose bonyine bariyeguriye Imana. Ntabwo yari azi ko atangije ku mugaragaro idini rya gikristo ry'abaprotestani n'andi matorero y'ivugabutumwa arishamikiyeho. Mu gice gikurikiyeho mu cyumweru gitaha tuzaganira ku yindi nzira byanyuzemo ngo ibyarimo bihinduka amakimbirane, imyigaragambyo, imyiryane n'ubwicanyi bizavemo ikindi gice cy'ubukristo bwa giprotestani. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye.